Mwana, umwana mbamufunguye agashati, yari afite amabere, bwa bubere buba ari butoya, bumeze nk'amaronji, butoya, noneho buragenda burakomera buba nk'imibyimba. Ye baba we. Ndamuba uko yizunguza amazi, amazi akasa nk'ashoka. Ndavuga ati: "Ye baba, amazi ashoka." Ndafata umurundi kazi, noneho n'ibiki, amazi yanshokeye n'ikariso ntarayikuramo. Mbanyweyemo ikariso, noneho nyweyemo ikariso, nawe ahita amanura ipantaro yanjye, ahita ayishyiramo, yayishyizemo direct. Ye baba we, ndavuga ati: "Ibi ni ibiki?" Ayishyiramo direct. Umwana yaranyongeye, ariko ukuntu yantangaje, yanyongaga amazi ataruka. Mwiriwe neza bakunzi mwese ba Paradizo TV. Nk'uko nabonye benshi bajya batanga ubuhamya, nanjye nifuje kubaha ubuhamya bwanjye. Ntabwo nshatse gutangaza amazina bitewe n'impamvu zanjye bwite, gusa nifuje kubasangiza ubuhamya bwanjye mwese bubagereho. Ndabashimiye cyane. Ati: "Byagenze gute?" Hari ahantu nakundaga kunywera agakofi Nyarutarama. Noneho aho hantu i Nyarutarama nagendaga kunywera agakofi mu masaha ya nimugoroba, mu masaha 10, ndangije ibyo gukora nabaga ndimo. Ariko mu kuhanywera agakofi, hari undi mukobwa nakundaga kuhasanga, yabaga yicaye nko ku table. Niba nicaye ku table nk'iyi, harimo nka table nk'ebyiri mureberana hariya. Umukobwa mwiza bya danger, ariko ntabwo ibintu by'abakobwa nari mbirimo nyine. Njyewe nazaga kwinywera agakofi, ndi no gufinariza akazi kanjye nabaga ndi gukora. Noneho nywa agakofi umunsi wa mbere n'uwa kabiri, ngarutse mbona wa mukobwa arahari. Sinabyitaho cyane, ninywera kofi ndataha. Kwa kundi uri gukura imodoka muri parikingi uyisohora, mbona umukobwa nawe arimo ameze nk'usohoka. Mpita musoza, ndamubwira ati: "Bite byawe?" Ati: "Ni sawa." Ngiye kumva numva ni umurundi kazi mwiza rwose. Ndamubwira ati: "Bite, nkunda kubona hariya." Ati: "Nanjye gutyo." Tubakwita gute? Ambwira izina, nanjye mubwira iryanjye. Ndamubwira: "Se watse nkaguha ka lift?" Atugiye, arambwira ati: "Ngiye Kabeza." Ndamubwira ati: "Ntari ngwino mwihere ka lift, nta kibazo." Aba yinjiye, turagenda. Njye nari ntuye hariya munsi y'ikibuga cy'indege. Urumva Kabeza n'ubundi nta tandukaniro rihari, gusa niyo aba ari i Nyamirambo ntari kumutwarayo. Amavuta n'ubundi nta kintu, essence nta kintu ibimbwiye ngewe rwose. Tuba turagiye, tuganira, tumenyana, ngenda mugeza Kabeza. Ndagaruka nyine nanjye nditahira, njya hariya nabaga munsi y'ikibuga cy'indege. Hacamo nk'iminsi 2 ntasubira he kunywa agakofi. Ku munsi wa gatatu ndavuga ati: "N'ubundi wa mudemu ko yampaye nimero kandi nkunda kubona yinywera agakofi, wamuhamagara." Njye sinjyanywa inzoga, nta kindi kintu njyanywa, ninywera agasoda gusa na ka kofi n'amazi. Ewana, ndamuhamagara, arambwira ati: "Amakuru ni byiza, biki biki." Ndamubwira ati: "None se ko nshaka ko duhurira ahandi nyine tugasangiramo ka kofi?" Ati: "Nta kibazo." Mba ndagiye, ndazamuka, duhurira hariya i Remera, i Remera neza munsi ya gare. Tuba turahuye, turagenda, twinywera agakofi, dutera story. Gusa umwana noneho ukuntu yaje yambaye, mbega umurundi kazi mwiza we! Tuba turagiye, tunywa agakofi, dutera story, dutera story. Time yo gutaha birageze, ariko turi gutaha ndavuga ati: "Se waretse nkakwereka mu rugo, utazarinda usubira iwanyu utanaharebye kandi uri umuntu twamenyanye?" Umukobwa ati: "Nta kibazo, tugende nkwereke." Tuba turagiye, jyana mu rugo ahantu niberaga mu gapangu, ahantu heza rwose, hari munsi y'ikibuga cy'indege. Arinjira, nshyiraho ka TV, nshyiraho ka Trace Music, nkunda kureba imiziki cyane, nshyiraho ka Trace Music, tuba twirebera ibiki, twirebera. Ariko aricaye nk'hariya, nanjye nicaye hano. Ndavuga ati: "Rero umukobwa ninamwegera aranyita inanga." Yamba ndamwegereye, dutangira gutera udustory nyine, mwegera gake gake. Ndavuga ati: "Umukobwa ninamukoraho nanone aravuga ko ndi ikiremba." Mba mukoze gutya hano ku ivi. Yari afite itako ryoroshye, mwa bagabo mwe, mwabakunzi mwe. Nangira kuzamura, mukorakora gake gake, mbona wapi, mbona nta n'ibi, yari yambaye akajipo kagufi, mbona aranditse. Ndazamura, noneho sinzi ukuntu nabaye nkugezamo hagati gutya mu maguru, ahantu yanyemereje yahise ayatandukanya, ahita afatiramo ka kaboko. Ye baba we. Numva ibyanjye noneho bibaye ibindi bindi. Singiye kubabeshya, mwa bagabo mwe, mw'abakobwa mwegeye baba we. Aragafata, noneho ahantu yanyemereje yaragafataga akakarekura, akongera akagafatanya. Ndafata, ibintu ni ibiki kabyaramo? Umukobwa mbonye ari kunkora ibyo bintu, musatira ku gutwi, ntangira kumusoma gake gake, ndamusoma, ndamusoma. Ewana, umwana wese ahindukira ama ya minwa, niwe muntu nabonye ukurya iminwa ukagira ngo ni arimo aranyongota nk'intumwa nka ice cream. Iminwa afite ukuntu yitwara. Hanze Abarundi kazi ko mbona ari danger. Wana umwana akajya yitatse, yihindura ukuntu. Ndavuga ati: "Noneho ndapfuye, ibi ni ibiki?" Nta umwana bamufunguye agashati, yari afite amabere, bwa bubere buba ari butoya, bumeze nk'amaronji, butoya, noneho buragenda burakomera, buba nk'imibyimba. Ndamubatuye, I'm sorry, buba nk'imibyimba. Umwana numva atangiye kwitatsa mu Kirundi, yivugisha Ikirundi ntazi. Noneho ahantu naboneye ko arenze muri uko kwitatsa, ndi gukora kuri bwa buronji, mfite uburonji butoya bya danger, ahita ka kajipo arakazamura kakamera nk'akagera hejuru, ahita anyicara hejuru. Ya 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 ya. Ariko mu kunyicaraho niko yinyongaga gake gake, yinyonga, yizunguza. Ye baba we! None uko yizunguza ikuma ye cyangwa se cya gitsina cye, yarakizunguzaga, uko yizunguza amazi akasa nk'ashoka. Ndavuga ati: "Ye baba!" Amazi ashoka. Ndafatira Umurundi kazi, noneho ni ibiki? Amazi yanshokeye n'ikariso ntarayikuramo. Mba nkuyemo ikariso, noneho nkuyemo ikariso, nawe ahita amanura ipantaro yanjye, ahita ayishyiramo, yayishyizemo direct. Ye baba we! Ndavuga ati: "Ibi ni ibiki?" Ayishyiramo direct. Umwana yaranyongeye, ariko ukuntu yantangaje, yanyongaga amazi ataruka, kunyonga n'amazi yatarukaga gusa. Ndavuga ati: "Ibi ni ibiki mwuka byara?" Urumva umukobwa naramurongoye, arambwira nta umwana bamufunguye agashati, yari afite amabere, bwa bubere buba ari butoya, bumeze nk'amaronji, butoya, noneho buragenda burakomera, buba nk'imibyimba. Ndamubatuye, umwana numva atangiye kwitatsa mu Kirundi, yivugisha Ikirundi ntazi. Noneho ahantu naboneye ko arenze muri uko kwitatsa, ndi gukora kuri bwa buronji, mfite uburonji butoya bya danger, ahita ka kajipo arakazamura kakamera nk'akagera hejuru, ahita anyicara hejuru. Ya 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 ya. Ariko mu kunyicaraho niko yinyongaga gake gake, yinyonga, yizunguza. Ye baba we! None uko yizunguza ikuma ye cyangwa se cya gitsina cye, yarakizunguzaga, uko yizunguza amazi akasa nk'ashoka. Ndavuga ati: "Ye baba!" Amazi ashoka. Ndafatira Umurundi kazi, noneho ni ibiki? Amazi yanshokeye n'ikariso ntarayikuramo. Uko yizunguza amazi akasa nk'ashoka. Ndavuga ati: "Ye baba!" Amazi ashoka. Ndafatira Umurundi kazi, noneho ni ibiki? Amazi yanshokeye n'ikariso ntarayikuramo. Mba nkuyemo ikariso, noneho nkuyemo ikariso, nawe ahita amanura ipantaro yanjye, ahita ayishyiramo, yayishyizemo direct. Ye baba we! Ndavuga ati: "Ibi ni ibiki?" Ayishyiramo direct. Umwana yaranyongeye, ariko ukuntu yantangaje, yanyongaga amazi ataruka, kunyonga n'amazi, ayishyiramo direct. Umwana yaranyongeye, ariko ukuntu yantangaje, yanyongaga amazi ataruka, kunyonga n'amazi yatarukaga gusa. Ndavuga ati: "Ibi ni ibiki mwuka byara?" Urumva umukobwa naramurongoye, arambwira ngo azombyarira, niko niryo jambo nibuka ry'Ikirundi yavugaga, ngo nzokubyarira, nzokubyarira, nzokubyarira. Umwana naramurongoye, arambwira ati mu basore bose, haba i Bujumbura, haba heye, ati ni njyewe umukoreye ibintu biryoshye cyane. Urumva ndamurongora, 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 amaturu namuri buturu nka butanu, kubera ukuntu yararyoshye. Nta nubwo narangizaga direct, igahita iba nk'igiti gutyo. Nta mukobwa uri kurongora waba nk'ucomora, ucomora ibizi ngo vuru, bigaturagurika ngo vuru. Ye baba we! Ndamurongora umukobwa, none yatashye nawe yazezengeye neza, arambwira ati nendaga gusubira mu rugo, atari ko bitewe n'ibintu nkoreye ndumva rwose wakibera umugabo wanjye. Kuva icyo gihe uwo mukobwa ntago yongeye gusubira iwabo i Bujumbura. Yarababwiye ati niboneye umugabo ina, twahise twibanira, ubu ngubu nyine turaryoshya. Icyo mukundira, ntanywa inzoga, nanjye sinywa inzoga, ariko akunda ikintu bita imibonano, akunda imibonano. Ubu ni umugore wanjye, turibanira. Ubu ejo bundi nzajya i Bujumbura gusura iwabo, nanjye ababyeyi banjye narabamweretse, inshuti zanjye narazimweretse. Ubu nyine nibanira n'Umurundi kazi, nka kumwe yavuga ngo azombyarira. Ubu already namuteye inda, ariko uwo Murundi kazi iyo abapire b'inaba bamubonye baba bashaka kumuryanira inzara. Ubu turabana, nzajya i Bujumbura muri uku kwezi kuzakurikira. Ngende nyine ndebe iwabo, dutegure ubukwe nyine twibanire. Ariko ibintu ajya nkorera mu gitanda, ubwo mbabwiye bikeya, mbabwiye tugihura, ariko ibintu ajya nkorera ngewe binteye ubwoba kabisa. Araryoshye, ameze neza, ni ubuki, ni ka gatunda bajya bavuga. Nifuzaga rero kubasangiza ubwo buhamya ngo mwumve uko nirongoreye Umurundi kazi rwose, ubu ibintu bikaba bimeze neza cyane. Murakoze rero, murakarama. Nanjye rwose numvaga nifuza kubasangiza ubuhamya bwanjye. Mukomeze mugire ibihe byiza. Reka njye kwirebera Umurundi wanjye niswerere nyine, nta kundi. Mukomeze mugire ibihe byiza, murakoze cyane.